Jomana Enjeru yungana Omana Enjeru yungari Yavuyi wawaji chigari Gushaka manuwa Imambata Ni Mabuja Itarani mgiri Inchara sefuba Nachi nombishu to nungu kwima nachi nachi mgeze nungu He he umvare Nachi mgeze nungu Wera kwa itara fuba Ibyo kumoga wa eje nabdi nombishu Mbawari ila nachi nachi mgeze nungu No no la biro osena kwa abdiumvishu Je nachi nachi mgeze nungu Na mbukana na abdiumvishu chitara nungu Vongo amazu kwezi nabdi nungu nungu kwima Nabdi nungu ndarengu Wasalde jandi tara waluri Nabdi umvishu Mabuja nakuri nacyo numvise mumbabaze nahindi mani sokera nigira kwimesera na habi none ntabyo umvise ariko uri kubivuga gihari kintu mvuze kono no wowe uri gati kikoko umva rero mubwire venera ibintu byose wumviye hano nkazara mukamyumvise hanze umuntu wabakoze ndawuzi uwo muntu wanza udoda ninda kizango hambiri muzimu ranyumva nibyo nakubije kwikiza n'urwo rutwe mese mabuja wenda niba byaba atari ibintu by'ubujajwa cyane usanzwe ugira umugabo umva mbese wazanywe muri Kigali no kubarura abafite abagabo umva Venera ngusabye kutazabyumva hanze uranyumva mese nabibwira nde na uretse wenda Kalisa kare inshuti yanjye uduturanye hari undi muntu ntabyo nzamubwira nawe ntabyo nzamubwira ntabyo rero kugira wabyumvishe n'ubundi umugabo wanjye ntawe uhari amazi kwezi adahari uri kunyumva neza ariko nkazaramuka byumvishe nongeye kubisubiramo nzaguhambura imuzima mese mabuja ubwo rwabo rwa gucucu rwagiye he urucucu rurakureba mumbabare na waza mwana nakazi mumbabare n'uko uri kubyibuka eh ndabyibuka sindongeye gusubiramo Nacho, nanjye erega burira narinzi yuko umeze nka murumuna wanjye. Nawe abi Kigali aba muruzuhere nkurunguru. Ariko nyine narinzi ko nyine umeze nka we ko ntahagira umugabo urenze umwe. Ariko nta numwe babana. Gahora munyumvire nanjye. Umugabo urenze umwe sabana n'abate. Hagoya tubyihure nako. Ariko nokuri do ntacyo nzavuga umva ne cyancika nzavuga bice cyane. Ako bintu ntangaza ndo ndabyo zaba ndabyo zavuga nabyo nzavuga ndo nukuri nukuri pe ubyibuke neza ko nzaguhambura imuzima ni wari ntawo zamenye irengero ryawe udodo wa munwa ku buryo ntazigera byumva ngo niyo byaguciko zavuga bike birakureba ntabwo nzabivuga ese ubwo nzagaruka azabuzwa n'iki kugaruka hano ntabwo ari we utekereza ko njye meze nk'uwo murumuna wawe se nyine uwo ni murumuna wawe ntabwo ari njye Hello? Is it Chivas Osira? Okay, I'm going to go to Magara. Hello? Hello? Karo tuvugana? Nukuvuga ngo n'ijwi ryanjye bararyibagiwe. Akuye ibintu wankoze ntubizi se? Ese nagukoze ibikinge nakubwiye ko ari amafaranga ntayibye kuki utaranyumva? Hamahamwe wumva ukuntu ubujura bumera. Ibintu byose twanyuranyemo ibihe byiza twagiranye unyinjiye kumfungisha ntarakwibye. Ariko wowe ikibazo cyawe uhora utaka kandi uri umujura hamahamwe gereza igukubite wumva ukuntu kwiba ari bibi umva reka tube tubiretse ndaza kureka uko tubigenza sibyo Ya, jadi mereka dah berkurang kurang begini, jadi mereka itu sebenarnya.
Chunga muna yigiri muri siporo. Kwa mwagara kuku. Ariko niki koko nakiza niki? Mama. Urango urasinzirira uregamye ibiryo birimo gushirira. Nagomba kunzi yose yo umuntu ko ibiryo byashiriye. Babusha. Ha ubundi nakuzanagaye. Ngaho ibiryo birashiriye, isafuriya yanjye iri kuyangiriza, gazi iri gupfa ubusa. Babusha ariko nambabaje n'ukuri. Ukuri kw'Imana ngo gutwi kwari kuvuyeho. Yego yero umutete ugutwi kwari kuvuyeho. Abaye nari nagukuyeho nkaguguha mu ntoki. Nta n'isoni. Nukumba bana mabusha. Ntabwo waryamye nijoro? Naryamye. Mwese ufite ikibazo cyo gusinzira mu gikoni? Karaje nyine karamfata biraho ariko n'ukuri kw'Imana ntabwo nzongera. Nese umuceri washiririye. Muceri washiriri oya wa ukaranze haraje karara ubutane kazo zakabwiye kakureke urimo guteka uranyumva neza wibeshye wongera ubikore ndaza kukumenya umutwe ani soni mana yanjye soko ko uyu mugore ntazagera akamenya ko ntite koko ndicara nitekeye ibitotsi bikaba biraje nabanetse umva umumuro w'ibiryo isezerano ikaba iraje koko uma nanjye nzabigenza kandi ubukarore nara ariturije nta nubwo zinamakuru yanjye sunzabaho gute koko kuva sinasubira mu cyaro amasambu twaragurishije indi sigaye nayo mbanze kuyigura sinabigenza sunzabyara bisa mana nukuri niyo bayino kundengera Gari gushaka marumu Imambata ni mambata ni mambata umbashwe ni nuko mama ni karibu patron ni karibu nestari Mwe muje kureba mabusha se? Nje kureba umuntu wita Veneranda. Veneranda? Veneranda se yakoze iki? Veneranda ariko ntumbaze byinshi mbwira nimba wenda umunyereka niba nshaka kuvugana nawe nta kibazo. Ku buryo se utambwira ikintu yakoze? Ninde se kurangiye ko atuye hano? Veneranda ntabwo nta kintu yakoze wenda mushaka bisanzwe nta kibazo wamubwirira niba yaba hari tukaba twavugana ibintu bikeya kabineye ubwoba ugira ikibazo ugira ubwoba Veneranda ni njyewe rero Veneranda ni wowe Veneranda Nje Veneranda kunyitegereza cyane se patro Veneranda uvukana na Karo ni wowe he kabamuzi Karo ni umuntu wanjye wamuzi uyu mugabo arashaka iki muri inzu koko he byumvikana ni wowe Veneranda uvukana na Karo ahubwo wowe Karo umuzi he Ngwiki
umugabo wanjye ihabara rye rirafunzwe. Kose nk'iyo mbw'akazi yo noneho irashaka iki ku mugabo wanjye? Urakoze. Mbere wewe Veneranda, reka tuganire ngo tubaze dukeya kandi unsubize nta kibazo, sibyo? Twazo. Unsubize ntumbeshye, unsubize neza cyane kandi ushize amanga nta kibazo, sibyo? Tuganire ibibazo bikeya cyane cyo kwibariza, ubundi ukabinsubiza neza nawe nta kibazo. Kuko ibibazo nkubaza bishobora kuba byakiza umuvandimwe wawe cyangwa bikamwicisha. Ngo? Ya. Karina yapfuye? Oya, ntabwo Karina yapfuye. Ibibazo uri bumusubize, twaganiriye neza, nibyo biri mu muvandimwe umubaza afite. Baza ndakumva. Nsubize kandi utambeshya. Ndabizi ibintu by'abavandimwe mujya mugira ntabwo guhishirana, sibyo? Mbaze unsubize. Se wanga wambajije ibyo mbaza kuko ko ngitangiye kumera ubwoba. Murumuna wanjye yabaye iki? Karo. Reka umuvandimwe wawe? Yego. Yego. Ese hari amafaranga menshi wigeze umubona? Ko? Amafaranga menshi? Oya, ariko nyine nk'umunyamujyi naho nagara amafaranga ari mu rugo. Ariko nge ntabwo nigeze mbona ifaranga byinshi byinshi. Oya, ntabwo nabonye. Okay, none se waba wigeze wumva inkuru ko hari umuntu wigeze kwiba? Ego, narabyumvishe. Ariko Karolina wenda nibandi mu bintu byinshi, ariko n'ukuri numvise abihakane yari amakaniye burundu, ambwira ko amafaranga bamubeshyera atigeze yiba. Ariko se kuki uri kumbaza ibibazo nk'ibyo wa mugabo? Aya, ugira ikibazo. None se urabizi neza ko Karolina umuvandimwe wawe afunze? Ye, Karolina afunze? Kigari gushaka manu ni mambata, ni mambata, ni mambata, ni mambata.